Umuntu wese ushaka gukorera amafaranga online yakagombye kuba afite iyi app muri telefone ye. Iyi app kuyishyiramo ni ubuntu, nta kintu na kimwe bisaba. Noneho nyine bigusaba link gusa, uyishatse muri commentaire wambaza nkayiguha. Ni ukuvuga ngo iyo ukishyira muri telefone bahita baguhereza amadolari 3, ubundi ugahita utangira akazi. Ni ukuvuga ngo rero ikora igura amayinite ya interineti yawe wowe utari buze gukoresha, nyine irayagura ikakwishyura. Noneho reka duhite twinjiramo. Ndashaka kuvugana n'abantu bakoresha WiFi. Niba ukoresha WiFi, kano kantu ni ingenzi cyane. Nari maze gufungura agaseke, murabona bampaye 100. Hari agaseke baguhereza buri munsi uba ugomba kwinjiramo ugafungura. Kano gaseke gatuma amafaranga yawe azamuka, ubwo rero uba ugomba kugafungura. Noneho ahangaha murimo murabona ngiye mfiteho amadolari 260, ariko mfite, murabizi, mfite konte nyinshi cyane zitandukanye, ariko n'ahangaha nabikujeho, n'ubushize nabikujeho amadolari 380, ibintu nk'ibyo. Ubwo rero hano iyi app uyikuraho amafaranga menshi menshi cyane, upfa gukora biriya bintu mba ndi kubigisha. Muri kubona hano hantu rero handitse "More", hano hasi "More", uba ugomba kuza ukahakanda, noneho ugahita uza hano ukajya muri settings ahangaha. Noneho murimo murabona hano handitse "Use mobile data". Aha hantu hawe hagomba kuba hafunze. Impamvu ugomba kuhafunga, igihe cyose murabizi ko abantu benshi bakoresha WiFi, bakoresha na mobile data zisanzwe. Nimba mobile data zawe zifunguye ukaba uri no gukoresha WiFi, iyi ngiyi, iyi Honeygain yawe iraza kwikoreshereza mobile data wo gukoresha WiFi. Muri kubyumva? Ni ukuvuga ngo igihe uri kuri WiFi na mobile data zawe zifunguye, izajya yikoreshereza mobile data wo kugira ngo ikoreshe WiFi. Niyo mpamvu rero hano hantu hafunga, kugira ngo noneho izajye ikoresha WiFi yonyine. Izajya igihe cyose uri kuri WiFi izajya iba iri gukoresha WiFi. Kino kintu ni ikintu cy'ingenzi ku bantu mufite WiFi, kubera ko hari abantu benshi baba bari kumbwira ngo ko amafaranga yabo atarimo ariyongera kubera iyi setting yonyine batigeze bagira gutya. Ubwo rero kano kantu ni akantu k'ingenzi. Igihe uri kuri WiFi uzajya ugakuraho, nimba ushaka gusubira kuri mobile data wongere ugagire gutya.